ubu ngubu ubundi abacurabwenge bakwiye kuba badutangariza mu gihe kitari cya vuba iyo umwana w'umukobwa noneho atanze inka akayiha umuntu mukuru muri 2022 turemye ijambo byitwa uko nguko kuko ngahise imbere yambwiye ati rero ati kubera ko nange idebe numva ari rya rindi nyine ati ntabwo nakwita idebe ntabwo bishoboka nyuma yo kumva ubusobanuro bw'idebe minister nakubaza nti ubu uri idebe rya isimbi agenga igitabo cy'amategeko y'igihugu ntibyakwitwa ruswa ibyo nekereza ko wenda nawe ushobora kuba warabibonye kuri Twitter mbona abantu batangiye kubihinda inyito ndavugana ariko ningirirwa amahirwe yo guhura nawe nzabikubazaho ese kuki bishobora guhabwa iyo nyito nibyo ngira ngo ababivuga nabo bafite ishingiro ubundi uri mu mwanya w'umurimo ugira uburenganzira ukagira nibyo usabwa kubahiriza Reka tubasuze bakunzi ba Yago TV show twizere ko mumeze neza mu nce zitandukanye muherereyemo aba mu burasirazuba iburengera bwaryo amajyepfo amajyaruguru ndetse n'umujyi wa Kigali namwe muri hanze y'u Rwanda turabasuje cyane kandi tubahaye ikaze muri kino kiganiro kirambuye nzi neza ko muza kugikunda kandi nzi neza ko muri buze kubana natwe turi kumwe na honorable Bamporiki Edouard ari nayo mpamvu uyu munsi twifuje kugana nawe byinshi kubirimo kuvugwa muri ino minsi kubihari ndetse n'ibizaza kuko ni umutekereza uyu munsi burya iyo umuntu akuruta anakurusha experience y'ubuzima hari ibyo ababyeyi bacu bajyaga batubwira kera avuga ati mwana wanjye ntugakore ibi ntugakore ibi iyo wabikoraga ingaruka zabaga ku mubiri ariko zikaba zanaba no mu bundi buzima buzaza kubera ko ingaruka zatugeragaho twarakubitwaga kubera ko twarenze ku mabwiriza ababyeyi baduhaye iyo wajyaga kuvoma ukagubwira bati dore duciriye ku kibabi nutinda ugasanga yakamye umenye kuri urapfa rwose nusanga yakamye ibi byose zabaga ari ni imburo zo kugira ngo dutebuke ni imburo zo kugira ngo tumenye ubwenge kandi dukure tuba abagabo rero munyemerere duhera hangaha tumenye ese nyakubaho Bamporiki Edouard ni muntu ki kubera ko nta mutware wivuga iyo ari mu bamuvuga ari ku mutware agira icyivugo sinzi niba ibyo bimo kubyumva neza nta mutware wivuga iyo ari mu bamuvuga ari ku mutware agira icyivugo munyemere rero nsasa inzobe mbanze mbabwire honorable Bamporiki Edouard ni muntu ki nyakubaho Bamporiki Edouard ni umunyapolitike umunyapolitiki umukinnyi wa filime ikinamico umwanditsi w'ibitabo imivugo n'ibisigo ubuzima bwe muri politiki rero muri 2003 nyakubaho Bamporiki Edouard yatorewe kuba intumwa ya rubanda mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda 2003 uwo mwaka nawo wumve muri 2017 nyakubaho perezida wa Repubulika yamugize umukuru w'itorero ry'u Rwanda hanyuma kuva ku wa mbere tariki ya 4 ugushyingo 2019 uyu munsi kugeza uyu munsi ni umunyamabanga wa leta muri ministeri y'urubyiruko n'umuco ngayo nguko ariko ntabwo turi bwoyayo kubera ko turacyaganira kandi ubu ngubu turanzitse reka nkwikaze kuri Yago TV show ndetse n'abagukurikiye urakoze cyane shuti ya semugaza ntabwo namenye niba ikiganiro cyatangiye numva guri kuvuga ibintu birebire cyane yego ku buryo ntabwo nzi niba nabyo biri mu kiganiro cyatangiye cyangwa turatangiye cyatangiye nari ndimo no kugira imana ukagira abantu ba wenda bagukunda bakunda no kumva ibyawe natekereje nge ko bimeze nk'ibyaba birebire umuntu akumva ikiganiro kitari buza akavuga ati ndaza kuza bino bintu by'amateka y'uyu mugabo umusabye w'umunyu wese wamushyize hanze igihe cyo kumusohora kitaragera ariko ndagushimiye ko mpaye ikaze kuri muri uru ruganiriro rwawe urakoze cyane kandi ngushimire ko wemeye ko twagirana umwanya nzi neza ko uno mwanya atari imfabusa kandi nzi neza ko uno mwanya uri buze kungukirwamo byinshi yaba urubyiruko yaba abashesha kanguhe yaba amajigija ndetse n'abandi bantu batandukanye bumva ururimi rw'ikinyarwanda kabone nubwo wenda ikintu kigano cyaza kumvikanamo amagambo y'icyongereza tukayahindura tukayashyira mu kinyarwanda ariko nizeye neza ko kibuze kuba ikiganiro cyiza kumvwa
kandi buri muntu agakuramo ibye kubera ko uko twumvise ntabwo ariko tunyurwa uko twumvise nanubwo ariko twumva ibyo twumvise nkuko bagenzi bacu babyumvise impamvu nabanje gukora iriya introduction navuze nti turaza kugera wenda mwe mu magambo yivanga mu y'urumirundi nagira ngo mvunyishe kugira ngo tuze kuganira numva ntuje kandi namwe mutuje muri no ruganiriro nkuko wabivuze hari aho natangiye mvuga ngo nyakubahwa Edouard Bamporiki ni muntu ki nsa nujya muri detaye ndasobanura ni bimwe mu bijyanye n'akazi ni bimwe mu bijyanye n'ubuzima bwawe kandi nabyo kuko biri mu bigize buno buzima biri mu bigize mu byukora ariko reka nkwibarize ngo ari naho twanzikira aho ngaho uno mwaka tuvuyemo wa 2021 wari umwaka umeze gute kuri wowe ubuzima bwawe bwari bwifashe gute twinjira no mu mwaka mushya dore ko tubonanye mu kwezi kwa mbere kwa 2022 ubuzima bwawe noneho bwari bwifashe bite bute mu ruriya mwaka ndetse n'uyu mwaka twinjiramo urakoze cyane ubundi ngira ngo abadukurikiye bazi ko umuntu nta muntu itwanya kubaho uriya nge nitwa Bamporiki Edouard hanyuma umuntu ashobora kubikoresha bitewe no kubaha inshingano umukuru w'igihugu ndetse n'igihugu mfite noneho akubahira inshingano muri nge bigatuma noneho avuga rya jambo nyakubaho buriya abanyarwanda tugira imana tugira intekerezo z'abakuru badusigiye ugasanga bavuga ko umuntu ari umutware afite icyo atwaye niba uyu munsi ntwaye urubyiruko n'umuco yego bikumvikana gutyo noneho ntibizemo ibintu biremere ngira ngo ubukoroni nabwo bwazanye ibintu byinshi birimo n'amazina menshi cyane ariko ntabwo ari ubwo nagira ngo byumvikane ko mu byukuri umuntu yitwa amazina yiswe n'ababyeyi hanyuma kubahwa bikaza bitewe n'ubukuru bavangura mu byeyi turamwubaha ariko ntitumwitenya kubaha muzehe noneho umuntu ko afite inshingano koko tukazimwubahira bitewe nuko n'uburemere bwazo mu gihe azifite ndagushimiye rero umwaka wanjye wabaye umwaka narangije ndwaye narangije nabi narangije ndwaye nkurangiza ndwaje ubundi kurwaza birasanzwe ariko iyo urwaje igihe kirekire nabwo nawe ubu murwayi bikavuna umutima bikavuna umubiri bikavuna abantu ariko nanone ndashima Imana ko numva mfite imbaraga kandi noneho nkaba ndi kurwaza ubukira icyo rero ndagishimira Imana y'i Rwanda kandi kuko warubizanye mu buryo bw'umwihariko byo kuvuga ngo wowe njyewe Bamporiki nibyo ngibyo ubundi ntabwo nigeze nyine mu buzima bwanjye ngira impamvu yaba kurwaza mushiki wanjye cyangwa mama cyangwa ariko kurwaza umuntu wawe igihe kirekire mu by'ukuri ugeraho kumva umeze ugahinduka umurwayi ariko ubwo ndabishimira Imana ko nabyo byafashe umurongo ukabona hari icyerekezo cy'ubuzima ntabwo mfite gushidikanya ko 2022 ku bijyanye n'umuryango ku bijyanye n'ubuzima izabitandukanye na 2021 nkurikije uko byangendekeye reka nkubwire ngo komera hari aho wari uvuze ngo hari icyizere cy'uko izagera neza kubera ko warwaje ubukira reka nizere ko narwaje uburya kubera ko burya iyo umuntu arwaye kenshi azinukwa ifunguro ariko iyo buriya umuntu atangiye gufata akantu icyizere ntekereza ko akenshi naho gituruka mu bukira harimo byinshi harimo n'uburya harimo n'umumera neza yego hanyuma nakurikiranye ibiganiro byawe bitandukanye kubera ko kuganira n'umuntu nkawe ntabwo ari ibintu biba byoroshye buriya nkurikirana ibiganiro bitandukanye wagiye ukora yaba ku gitangazamakuru cy'igihugu RBA yaba ku Isimbi TV ku biganiro bitandukanye umaze kuhakorera ndavuga nti ntabwo nzagusubiza inyuma kubera ko nabameze nk'aho ntesheje agaciro ibyo bagenzi banjye bakoze banakubajije ndavuga ni nzagerageza ariko nanone kureba bimwe mu byo umuntu yaganiraho kandi bigatanga isura nyayo kuko umuntu ni mugari kandi umuntu aba afite ibitekerezo byagutse ari na mpamvu navuze ngo ikibazo cya mbere ndibuze kukubaza ni ikijyanye n'u Rwanda
iyo uri muganira u Rwanda abakumva abagukurikiye baratwarwa sinzi niba ari njye njyenyine abamvugiye abandi ariko nzi neza ko hari benshi turimo kubyumva kimwe uku gutara mu Rwanda uku kuvuga u Rwanda mu bikomora he ese hari umuntu runaka mu bikomoraho ese hari ibitabo mwasomye mu bikomoraho ese ubwo buhanga ubwo bumenye iyo mivugire kuko abantu bose ntibavuga kimwe iyo uri muvuga u Rwanda utara mu Rwanda umuntu aratwarwa kumva yakomeza kumva ya magambo bikomoka he urakoze cyane u Rwanda rugira imana ubwo turutarama bigahama numurage w'uruhererekane u Rwanda ubwarwo numurage twarazwe n'abakuru ba mbere bacu barutekereje bararuhanga bararurema bararemesha bararurwanirira bagira ingamba zo kururinda bashyiraho indangagaciro zizatuma Rwanda kugeza uyu munsi badutegeka kurutarama buriya kurutarama kururwanira ishyaka kurwimana kurwandana ni ibyo dutegekwa n'abakurambere bacu kubera ko buriya nabazi amategeko agezweho uyu munsi iyo umubyeyi aguhaye umurage awuguhana n'amabwiriza yego awuguhana n'amabwiriza awuguhana n'inshingano no kuvuga ngo ibyo bita right and conditions nubango ugira uburenganzira ariko ukagira nibyo usabwa umurage rero twarazwe n'abakurambere bacu badusabye ku Rwanda tuzagomeza kurufasha kwanda uko barudusigiye ntaba ariko tuzarusigira abo tuzasiga kikaba igihugu cyanda gitera imbere ibyo rero kubera ko bakuru babiganira tukabibona mu ruhererekane nyemvugo tukabisoma mu byanditswe n'abahanga ibitabo byinshi byanditswe birahari bitandukanye bigaragaza ko iki gihugu abenecyo banyiracyo aribo twese abanyarwanda ufite ubwo munyarwanda wese yaba mu byangombwa no ku mutima tugomba kururwanira ishyaka ngira ngo kubera ishingano no kubera kugira umugisha wo kubona aho mu uruvugiro rikaba ariko mbyita nshobora kuba hari abandusha kurutarama hari abandusha kuruvuga ariko wenda mutari mwahura ngo wumve ko barutarama ariko ikiza cyane gikomeye kiriho nuko rutaramwa uwaba rutarama wese nuko rutaramwa tukarurinda barutaramana wa rutarama bizwi wa rutarama ntibimenywe ikingenzi nuko ahuri n'u Rwanda ruhaba wowe n'u Rwanda mudatandukana ngira ngo none wawo mikoro izakugereraho igazasanga u Rwanda nawe mwomatanye rero ni ntekeza ko singenge nyine ariko nanye ndi mu ngamba ndi kumwe n'abandi mu batara mu Rwanda mu bumva u Rwanda rutaba igihugu gicecetswe ibindi byataramwe ibindi biri gutera imbere ubwo ku ruhembe rutandukanye yagwara rutarama ku ruhembe rwe isimbara rutarama ku ruhembe rwe ngo buri wese ku ruhembe rw'umuheta arasaniraho iyo arwana n'ikimuteza imbere iyo arwana n'igiteza abandi imbere muri we hatarimo ikintu cyo kurwanya abandi ahubwo avuga ngo nditeza imbere nte kandi ntawe bibangamiye uyu murage twegeranya ku mugoroba w'ibihe tugiye kuva muri ubu buzima tuzaba twarafashije u Rwanda kwanda no kurushyira ku yindi ntera turuhereza abazaba badukomotseho nabo bazajya bavuga nk'ibi ndetse bafite ubukungu bukungahaje u Rwanda bwisumbuyeho hari ahantu uvuze uti abakuru baruganira abakuru barutarama kuki udakoresheje imvugo ivuga ngo abakuru n'abato baruganira wowe nayo mpamvu ngiye kubaza kino kibazo ese uko uganira u Rwanda uko utarama u Rwanda abajene cyangwa urubyiruko ndatanga n'ingero wenda kadufate nk'urugero rwa DJ Brian turebe wenda cita ni umugabo arubatse ariko kiri muto nari ni umujene turebe wenda nka Salim uyu mama uyu mukobwa wa Yusifuye muri kane rwose tunamubwire ko dutewe ishema nawe buriya yarutaramye bitarabaho yarutaramye ndetse cyane kubera ko hari abantu benshi bamenye ngo u Rwanda noneho hari n'abari bazi u Rwanda bakibaza ngo u Rwanda se hararwahagera ntabwo amavubi yagiyeyo ku mpamvu zitandukanye twarabyifuje abana bacu barabiharanira ntitwabigeraho yego ariko buriya u Rwanda rwari ruhari kubera umwana umwe
ngira ngo ejo hari abantu benshi barebye umupira nanjye ndimo tutari kureba amakipe ya huye tutari kureba abatera abacenga n'ibitego bijyamo tureba imyitwarire y'umunyarwanda mu rwo rugamba twumva ishema noneho sinzi niba mwabonye ko yakoze ikiganiro kimukora ku mutima ndetse n'ama imva mutima zikaba nyinshi abantu benshi boroherwa no ku no kugira ibi no kurira barebye kare akantu bararira kuberako yarafite urwanda ku mutima n'abanyarwanda ku mutima nyirango nawe yarafite ikintu kivuga ngo ni inkora ikintu kidakorwa muri uru rugamba cyangwa muri uyu murimo ntabwo ndaseba ngenyine ndabasebeje urwanda uko byarangiye rero yishimye uko byarangiye yashimwa ikiganiro bamuhaye wabonye ko cyamunaniye kandi nicyo cyari cyoroshye yego biramunanira ashimwe abanyarwanda ashimwe urwanda arigende buriya ni kivuga ngo yaba sari muvuga ni mutoya n'umwana w'umukobwa mu gihugu giha abakobwa ijambo kikabashyira imbere wigiriye icyizere agejeje urwanda aho bazayoba ngo wa irwanda niyo hatavayo ikipe itera umupira neza wenda tutari twagira umugisha wo kugera kure ariko havayo abamenye uko abakina badakora amakosa cyangwa bahanwa bakoze amakosa ni kimwe rero na ba Brian warumbajije na bacita n'abandi bajene bagaragara aho nagira ngo rero nkubaze nti uburyo utara mu Rwanda uburyo uganira u Rwanda aba bajene bashobora kuganira u Rwanda nk'uko urutarama cyangwa kuruganira ese baruvuga nk'uko uruvuga nyamvu nibanze ku kintu kitwa ubumenyi n'ubuhanga buri mu buryo ujye utarama unaganira u Rwanda rwose ngira ngo dukwiye kubyumva mu buryo bubiri u Rwanda turutarama tuvuga amacumu ariko u Rwanda burya turutarama cyane turi mu ngamba ndabisobanura iyo umuntu ari mu ngamba aba ari mu bikorwa yego hahandi uvuga ngo ese Bamporiki ubundi akora iki ashobora gukora filime ashobora kwandika igitabo ashobora kubaka inzu ashobora guha abantu akazi ashobora guteza imbere umuco n'urubyiruko umukuru w'u Rwanda yamushinze ese birashoboka yatekereza umushinga uhindura ubuzima ibyo ni ibikorwa ese bigeze nimugoroba umuhaye ijambo yabasha kuvuga amacumu y'ibikorwa byakozwe umwana w'umukobwa yasifuye ubu turi kuvuga amacumu abo bacita bayago mwebwe mukora ibikorwa noneho tukaza kubashima mwivuga amacumu u Rwanda rero turutarama mu buryo bubiri turuhunda ibigwi turutaka ibikorwa dukora ibikorwa bifatika biruteza imbere ariko tukamenya no kuruvuga ko ruhari ko rwateye imbere ko rwatejwe imbere n'abarwo ushobora rero kuba wafata cita wenda wamwicaza ntabivuga uko Bamporiki abivuga ariko mu bikorwa yabikoze inshuro igihumbi uko Bamporiki abivuga aho humvikana dukeneye abubaka u Rwanda mu bikorwa bigaragara uburyo umwaka ushize bakakubaza ngo ko umwaka washize wari uhagaze aha ubu ngubu ugeze he si ngombwa wowe kujya kuri kamera ngo ubivuge ubwabyo birivugira yego abo wahesheje ubuzima barivugira bya bikorwa ubwabyo birivugira noneho na Bamporiki mwashimye ko ashobora kuganira agatara mu Rwanda n'ibikorwa by'u Rwanda n'ibikorwa by'abanyarwanda yazagutarama kuko akagutarama ukuri wowe mwene u Rwanda umwana w'umunyarwanda akakuvuga ukuri mu mvugo ishobora kuba koko yizihije ngira ngo uruhembo umuntu arasaniraho ni ukureba ngo se icyo nkora cyungura u Rwanda ndatutira nubaka buriya kera abakurambere bacu bo bari bazi ko icyaha gikomeye ari ugututira utubaka gututira utubaka ni ugukora ibintu bidafite n'umwe byungura ukabona abubaka ugasenya ukabona abatera imbere ukicwa n'ishyari ukajya mu kubivangavanga ngo uhagarike uwo muvuduko uratutira utubaka hari n'ikindi cyabaga kera cyitwa kwimana itabi kwitabara buriya nicyo cyaha bakuregaga ku rugamba gikomeye bakavuga ngo ni umugambanyi uvuga ngo yago yajyanye na Bamporiki ku rugamba agezeyo bararwana ariko Bamporiki akeneye itabi yago ararimwima ni ukuvuga ngo uragambanira urugamba ko itabi uryumve nk'itabi rwose banywaga itabi wari ufite imbeho
akagira imbaraga agatsindaho agahasha umwanzi ariko niba abantu ikitabirya kamaze uribimye uragambanira urugamba urimana imbaraga kwitabara bakagushinza ngo yimanye itabi ariko uyu munsi kwimana itabi kwitabaro bishobora kureberwa mu buryo bwinshi ibyo nkora niba udashoboye kuntera inkunga wandetse ariko urabirwanya urabisubiza inyuma uranye imitabi kwitabara uratutira utubaka ariko twese iyo dufatanyije ukora wenda atazi kuvuga amacumu nimugoroba tuvuye ku murimo tuvuye ku rugamba tuvuye ku rugerero twari turiho umuvuga amacumu n'ubundi no ku rugamba yabaga umwe yabaga ari umuntu nyine ushobora gusobanura ibintu uko byagenze ariko uyu mwanya turi kuganira bitara mu Rwanda twimana u Rwanda tuvuga u Rwanda ku Rwanda ibikorwa mu Rwanda rutera imbere ubufatanye bw'Abanyarwanda ariko ntabwo twagiye kureba imirima kureba amashansiye kureba tekinoloji kureba ubuzima birahari biri gukorwa ariko turimo turavuga ngo Banyarwanda muri mu ngamba Banyarwanda muri ku rugerero nimukomere ku rugamba murwane ku Rwanda mukore ibibateza imbere muraba muteje imbere u Rwanda nitubiteranya twese bizaba umurage tuzasiga ibyo bihise binyinjiza rero ku kibazo ntekereza ko nundi wese udukurikiye ashaka kwibaza kuganira u Rwanda gutara mu Rwanda turabihuza gute no kwimana u Rwanda ndetse tubitandukanye gute no kwimana u Rwanda ubundi indangagaciro z'abanyarwanda zirindwa n'ibizira yuvuze ngo gukunda u Rwanda uhita usanga kizira kugambanira u Rwanda yuvuze ngo ubumwe bw'abanyarwanda uhita usanga kizira gutatira umwe bw'abanyarwanda kuko ubwo iyo u Rwanda rutakunzwe ruba rwanzwe ariko kirazira kwimana u Rwanda rero gutara mu Rwanda iyo birimo uri mu nzira ya gihanga yo kuba ku Rwanda ariko iyo ugize ingorane ukisanga uri kurwanya iby'i Rwanda abandi bari gututira bubaka uratutira utubaka abandi barahana itabi kwitabaro urimana itabi kwitabaro abandi muri bavuga bati ariko bino bintu uko biri mu nzira nziza byakomeza bite urashaka kubihagarika ubwo rero ubundi uragoma urakora ibidakorwa ariko urimo no gushaka gutaramana u Rwanda uri mu batera inkunga ugutaramanwa ku Rwanda yego u Rwanda abantu bashobora kurutaramana kubera intege nke z'abakarutaramye u Rwanda rushobora kugawa kubera intege nke z'abakaruhesheje ishema gutaramana u Rwanda rero byakumvikana mu babikora bari kurunenga kubera ko hari aho rutageze ariko n'abateye inkunga gutuma hari aho rutagera bose bajya mu gice kimwe ubundi abavuze ngo barutaramanye ni ukuba abantu bicaye bari kurutuka ni uko abantu bicaye bari kunenga ibikorwa hari igihe n'ubu hari igihe ubyumva ukumva hari abantu bamaze imyaka u Rwanda rumaze rubohowe Jenoside yakorewe Abatutsi ihagaritswe turi mu nzira yo kwiyubaka nk'igihugu cyagize ingorane z'amateka mabi y'igihe kirekire turi mu nzira yo kubaka ubukungu bwasenyutse cyangwa se butigeze bwitabwaho mu bice runaka none ugasanga abantu baravuga ngo nta kigenda uko byari biri nibyo byiza ugereranyije n'ubu ubwo baba barimo barutaramana barutaramanye kabaye ni ukuvuga ngo umwana w'umunyarwanda wavukiye mu mahanga n'urugero azajya areba iterambere rya Kigali imihanda amazu abantu basa neza abantu bakora ibintu byiza abyite montage abyite fiction avuga ngo biriya no muri filime bibaho aho umuntu asimbuka inzu ya etage 20 akabaho barabikina abure n'intege zishobora gutuma yiyizira kubireba kubera ko baramubwira bati reka da nta gikorwa nta kijya mbere iyo rero nge mbyumvise nawe ukabyumva twarangiza tukicecekera
tumeze nk'abatera inkunga abataramana urwanda ariko noneho ufite icyo yakaba yari gukora atari gukora ameze nk'uri mu gusubiza icyifuzo cy'aba bandi bavuga ngo iyaba mu Rwanda hakabaye nta gikorwa ubwo nk'iyo ndege ni y'u Rwanda ariko abashobora kuvuga bati reka dati ni ati ati niyo nduru mwumva ni ibihinyurira byigendera buriya uwanga kwemera n'uwanga kumva umwereka ikamwa maritira atunga umuryango akabona intama cyangwa ihene cyangwa bati nta kintu mbona abo rero iyo bigeze ku Rwanda abanga u Rwanda abahemukira u Rwanda mu by'ukuri kurutaramana bishobora kumvikana nk'aho ari akantu koroheje nta gutaramana u Rwanda ni ikintu kibi cyane n'umuntu usanzwe bamubwiye ngo Bamporiki rero ngo buriya ngo ha ngo nsanze bagutaramanye arara afite ingorane kuko kugutaramana ntabwo biri mu ishema kugutarama wenda nabyo ushobora kubihunga uri imfuruka bwo ariko barantaka mu iki ndiki ariko nibura ariko u Rwanda rwo burya dusabwa ni naho nkundiye aya mateleviziyo yaje yanyu aho usanga abanyarwanda nyine bayajyaho bakavuga u Rwanda nk'ano umunyarwanda akavuga ati mfite icyizere mfa kuba ndi mu Rwanda rufite umutekano agatara mu Rwanda agatara mu mutekano agatara mu economy agatara ubuzima akavuga ngo ndi mu Rwanda ruyobowe uko rumeze uko bizagenda neza yes Minister misengira urujijo kandi ndagira ngo kano kantu abantu badukurikira bakumve neza ubwo ndibanda cyane ku rubyiruko kera mu muco nyarwanda habagamo icyitwa gutaramo ukumva ko abantu bagiye mu gitaramo barimo baranywa inzoga uducuma barimo baraganira abandi barivuga abandi barabyina igishakamba aho ngaho ababyeyi bicaye ngo barimo baraganira barungikanya umwe aravugira aho undi akavugira ha bikitwa gutarama iyo uko gutarama niko ngira ngo udutandukanyirize no gutaramana u Rwanda cyangwa se gutaramana umuntu kugira ngo abantu babyumve neza hari abantu bashobora kumva ngo gutaramana u Rwanda wakumva ko ari byiza kandi atari byiza biba byiza iyo warutaramye iyo warutaramye hanyuma gutaramu Rwanda gutaramu Rwanda ni ukuruvuga ibigwi ni ukuruvuga ibigwi kurutaramana ni ukuruvuga ibitari ibyarwo ni nko kurusiga icyasha igitaramo rero ubundi urabona nk'ubu ngubu dufite ibintu byinshi bitari by'u Rwanda byatwinjiranye umuco wacu ubundi urakura umuco ushingira ku murage ibihahano n'ibihangano ariko dufite ibintu byinjira ubundi kera byakumirwaga n'igitaramo mu gitaramo umuryango kwa Bamporiki n'umugore we n'abana be n'abashiki be niba baturanye na se na nyina bakicara mu muryango bagatarama none bakavuga ngo ibisi by'u Rwanda ibitari by'u Rwanda bakabihungisha umuryango baba ati ejo umuryango wa Bamporiki atari uzahemukira u Rwanda atazaba ari uhemukira u Rwanda tukawusangana ibitari by'u Rwanda buriya abanyarwanda bari abahanga cyane ntago bajyaga bemera ko mu Rwanda haba inzerere barabarekarekarekarekareka umwana uzerera ni umunyamahanga uvuye mu mahanga yahe babona umwana ati wowe uri mu mahanga yahe kuko umwana w'umunyarwanda akwiye kuba ari ku murimo akwiye kuba ari mu itorero akwiye kuba ari ku rugerero akwiye kuba ari mu muryango nta mwana w'umunyarwanda uri kuzerera utari inyuma y'inka utari mu murimo ariko ubwo babivugaga bagira ngo umwana wese abe mu muryango ubonye umwana wese amubaza ati wowe uri mu mahanga yahe iyo migirire yose yaterwaga n'igitaramo ubona abantu batakigira wenda igitaramo mu muryango biteza ingorane kuburyo n'umwana ugiye kunanirana aburihaniro igitaramo cyabaga mwibice bakishimira ibyo bakoze uwo munsi cyangwa uko kwezi bakishimira intambwe umuryango uri gutera bakareba umwana uri kugora amabatishaho ibyo uri kwigira si iby'u Rwanda si iby'iwacu uzavuga ko wabikuye he ko atari ibyo mu muryango wacu hanyuma igitaramo cyo mu muryango urakinkumbuje kuko nge ntabwo navuga ko nakibayemo cyane turi bato twese ntabwo tukizi ariko urabiganira n'abakuru bakakubwira bati mu gace k'abantu ku musozi w'abantu mu mudugudu w'abantu habaga igitaramo bakagira imbyino z'ibunyanaka abantu bakaganira noneho n'uwahemutse
bakamunengera mu gitaramo akavuga ati ibi bintu wakoze si iby'u Rwanda kandi ntuzasubire uramenye eh hari ibintu abantu bajye bavuga ngo ngo kera ngo umugabo ngo wikubitiraga umugore ngo byari umuco reka wakoraga ku mugore wawe bakagutaramana noneho wabyumvishe ukaza mu gitaramo wowe ubwawe ukaza kuba igitaramo bakagutaramana ubundi mwagataramiye ku rwagwa mwagataramiye ku ndirimbo mwagataramiye ku bisigo ariko bakavuga ati mwemereze tubanze tuganire ku bya Bamporiki utinyuka ute gukubita umugore ko kizira umugore arazira wakoze ikizira wabitinyutse ute noneho twagize ingorane mu kwandika tuva mu ruhererekane nyemvugo ibintu byinshi byanditswe ni nk'ibitesha agaciro u Rwanda ugasanga imigani yanditswe ni imigani ubundi bavugaga bavuga nk'abantu b'abanyamusozi ugasanga ibintu bitari iby'u Rwanda biri mu biziririzwa byanditswe nk'aho ari byo byacu ariko umugore mu Rwanda yarubahwaga ku buryo umugabo wamuhemukiye kandi ari umunyembaraga ataramanwa mu gitaramo ibyo ari byo byose abadukurikiye babashije gutandukanya ibyo bintu kandi nanjye ndabyumvise hanyuma rero minister kubera iki iyo u Rwanda rurimo kuganirwa muri ino minsi ruganirwa ariko hakoreshejwe amwe mu magambo y'impita y'impitagihe urugero hari nk'aho waruvuze uti abanyarwanda bakera bari abahanga kubera iki ukoresheje abakera kandi n'uyu munsi dufite abanyarwanda b'abahanga nkawe bazi kuganira u Rwanda nkuko nabitangiye mbivuga ni iyo uganira u Rwanda umuntu aratwarwa kumva yakomeza akabyumva kubera iki hazamo iyo mvugo ari nayo mpamvu ushaka ko uza kwitsa ku cyakorwa kugira ngo bireke kwitwa ko ari iby'abakuru bibi by'abakuru n'abato urakoze cyane icyo reka mpere no kucyo wavuze kare ko ubundi abakuru baraganira abato bakumva ntabwo uvuga ngo umusaza w'imyaka 80 ngo arimo araganira n'umwana w'imyaka 12 arabahanura arabahana icyakora baba bafite ingorane mu byavuzwe bagahanuza bakabaza bakumva noneho kuba umuntu yavuga ngo abakera ngo bari bazi ubwenge bari babuzi nabubu bafite ubumenyi wenda buruta n'ubwo abakera bakagira n'ubwenge ariko impamvu navuze abakera nuko ibyinshi dushingiraho dutara mu Rwanda twimana u Rwanda tuvuga u Rwanda twandana u Rwanda aho tugiye n'umurage buri umurage ni ikintu gikomeye cyane uzarebe iyo umubyeyi akuraze tuvuge isambu ibyo wahubaka byose agaciro kanini naho biteretse iyo utazirikanye uwo murage wavunye umukurambere wawe ngo uje naho rubimwubahira ubumeze nk'uri kuvuga ngo nanjye nimpa ntagihari abazaza ntibazanyubashye kubaha abakuru batubanjirije hano ni inshingano ni n'uruhererekane abo uyu munsi bafite ubumenyi twarahashye twagiye guhaha mu mahanga twashakishije ibituma u Rwanda rugomeza kwanda ubumenyi ariko ubundi abantu bariho ntabwo bitindaho bashima bagiye bagategurira abazaza bagiye kwitindaho byaba umurimo tugahura tuvuganye nawe uburyo ki dufite ibintu tuzi aho gukora umurimo duhamagarirwa gukora ubwo kuba abuye umunsi umuntu atabatindaho suko badafite ibyatuma tubatindaho ahubwo uwo murimo uzakorwa n'abazaza tutagihari nge nsanzwe uri kuvuga ko hari ibintu nzi bikagutwara umwanya nakwiyama urakora umurimo utari uwawe nge nawe turi hano ngo dukore ibikorwa bifatika abazaza bazabivuge ariko iyo tugiye gutinda n'umukuru w'igihugu yarabitubujije tubira ati ibyo bintu byo kwitaka no kugomeza kuvuga ko hari ibintu mwakoze ntabwo ari umurimo wanyu ni ukugomeza gukora ibiteza u Rwanda imbere ari nawo murage tuzasigira abazaza abakurambere bacu ntabwo bari kuba bafite urugamba rwo kwagura u Rwanda bafite ibitero bijya muri ankore bijya muri kwagura u Rwanda hirya no hino none ngo bicare babe ngo reka tubanze twivuge ko turi abagabo ntabwo bari kubibasha barabiturekeye abubu ngo tuzavuge ibigwi byabo natwe rero reka duhugire mu murimo duhugire mu bikorwa abazaza nibasanga turi abanyabigwi bazatuvuga ibigwi reka nibareze abadukurikiye nti ako kantu mwakumvise ndabizeye kandi nizeye ko mwakumvise neza tukiri kuri icyo gice kinini cy'urubyiruko
ino shene yacu ikurikiranwa cyane n'urubyiruko cyane 65% n'urubyiruko kazamo n'ababyeyi kandi badukurikirana kubera ko nyuma yaho twagiriye ikibazo hari ababyeyi batwandikiye babaga bishikeye batwereka ko baba bari kumwe natwe kabone nubwo batajye bavuga ariko kuri ino nshuro twarabibonye urubyiruko twakira kuri ino shene abenshi naba bari mu muziki muri sporo no mu zindi sectors zitandukanye byiciro by'ubuzima bitandukanye ese bakwiye kwimana urwanda gute urakoze cyane katuvuge ari muri sinema undari mu muziki undari muri sport undari mu bindi nawe akora ariko nawe bimubeshejeho kandi bimwinjiriza ndagira ngo nkawe rwose utubwire ni gute muri izo sectors zitandukanye bakwiye kwimana urwanda nta nubwo ari ibintu birebire buriya ukora ibyo yagombaga kubakora uraho yagombaga kuba ari ari imana urwanda kuko urwanda umusaruro mbumbe w'ibyo nge nawe twakoze abadukurikiye bakoze miliyoni z'abanyarwanda zihamagarirwa kuba ziri ku murimo uwari wo wose yago uwari wo wose buriya umufundo uri kugikwa amatafari yubaka ntabwo atandukana nayo yaherejwe umubare wayo yaherejwe niyo yubaka no kuvuga ngo afite umumaro we nk'umufundi hakaba n'umumaro w'uwamuhereje abo bombi rero iyo yakoze icyo yagombaga kuba ari gukora akaba ari aho yagombaga kuba ari buratugira ingorane iyo nge nagombaga kuba ndi mu kazi k'igihugu none nkaba abasiho ndi kandi umukoresha wanjye azi ko ndi ku murimo ategereza umusaruro ntazawubone kuko ndaho ntagombaga kuba ndi navuze rero ko umusaruro mbumbe w'ibyo dukora twiyuha kuye tugerageza gukora ibyungura twe nk'abantu bitwungura uwo musaruro mbumbe uhinduka w'igihugu iyo basanze ama etage 40 muri Kigali maremare ntabwo ari aya leta naye abantu batanaziranye bamwe yego bavuga ngo yakwinguye inzu ni yandi ugasanga na ntumuzi ariko iyo turebye icyo iyo shusho y'uburyo igihugu kiri gutera imbere duhita tubona umujyi wa Kigali wakuze ni umusaruro mbumbe w'ibyo turi gukora twarwimanye twarwimanye kubera ko twarujyanye mu ruhando rw'ubukungu twaruteje imbere yego twanze kwejo ruzataramanwa nk'igihugu kitagira abacyo kidatera imbere umwana w'umunyarwanda rero icyo ari gukora uyu munsi nicyo kizamuhesha icyo azakorejo buriya iyo umurimo wa none unogeje wibaruka uwejo ariko iyo umurimo wa none ukunaniye uburizamo uwejo ushobora gusanga ikadufate urugero rwa wa mwana w'irusizi wasunikaga ingorofani byarashobokaga ko aterwa n'ubunebwe mu gihe cyo kumanura uriya muzigo ngo hagire umukamera agahita ajya kwiryamira akabagiye aho atakagombye kuba ari akabagize intege nke ku murimo yakabaye umuvuno uwo munsi utegurira uwo azakoresha wejo muganira wamubwiye ijambo ngo ese uzi ko ubuzima bwawe bugiye guhinduka mbona bimubujije amahoro hari nakuya yabize ubona ameze nk'uri kubitekerezaho kubese bwahinduka bute yego abantu nuko batajya bavuga ngo bavugisha ukuri abantu bari mu mibereho myiza bari mu myanya myiza y'imirimo batunze amafaranga bahiriwe ugiye kureba ushobora gusanga hari abari inyuma yuriya musore cyane ariko kuba yaraho yagombaga kuba ari iriya video ni ikafatwa ndahamya ndashidikanya nabuze ko byatumye bimwerekeza ku murimo ukurikira ku buzima bukurikira iyo unegeje umurimo wa none biteguriza uwejo umwana w'umuhungu udukurikiye akwiye kuvuga ngo ariko reka nirinde ibindangaza kuko ibindangaza biramvana mu nzira y'inzozi umwana w'umukobwa akavuga ngo no ninjye mu bahungu baraza kumpemukira barandangaza ndajya mu biyobyabwenge shobora kuba
naningiye kubona Bruce injyana kwiga muri kaminuza yo mu Rwanda cyangwa mu mahanga ejo bazajya gukora urutonde bagasanga nagiye kubyara cyangwa ndatwite inda itari ngombwa itaziye umwana w'umuhungu nawe akabakurikiranweho kuba yarateye inda bidaciye mu buryo bw'abanyarwanda bazi twororoka nuguvuga ngo icyo ukoze kitari gikwiye kikuvana mu nzira ikujyana kubikwiye kikuvanamo ntabwo kikwemerera noneho ugasanga wari ufite inzozi buryo abantu bose bafite inzozi yego umuntu wese ubona afite ikintu ashaka kugeraho ariko ikikugeza kucyo washatse kugeraho ni ukwihanganira iyo nzira urimo ariko iyo ushatse guciya bugufi ugashaka gukora ibidakorwa biranga noneho ukabuvuye mu murongo wabafitiye urwanda umumaro wabari gufasha urwanda kwanda wabari bari gufasha urwanda kugeraho rugera nkurikije uburyo mubitubwiye n'uburyo mubidusobanuriye birumvikana ko burumwe mu kiciro cye ashobora kuganira urwanda ashobora kwimana urwanda ariko se nkibaza ngo ko ururimi rw'ikinyarwanda rusa nkaho rurimo kugenda ruteshwa agaciro gahoro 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 n'abajene cyangwa n'urubyiruko mubona biterwa n'iki ese kwa kwimana urwanda nikuzageraho nako ikaba inkuru kwa kutaramu rwanda kwa kuvuga urwanda bizajyo bikaba inkuru kubera ko buri gakondo yacu ikomeye cyane n'ururimi rwacu kuko ni narwo ruduhuza nirwo rutuma twumvikana nkumvikana nawe ukumvikana na rugasa ukumvikana na runaka ukumvikana na runaka ese mubona byerekeza ngira ngo ahangaha ukoza ahantu hakomeye cyane mu bintu abakurambere bacu baturaze kandi twasigaranye twishimye n'umuco n'ururimi ururimi nk'ingobyi y'umuco wacu gukinisha umurage rero birasema gukinisha umurage ni nko kugambanira abantu batanahari ngo birwaneho gukinisha umurage bishobora guteza ingorane zikomeye cyane bigateza kaga n'agahinda ntabwo byari ngombwa ntabwo ari ngombwa na busa nkurikije uburyo ubituganirije n'uburyo ubidusobanuriye birumvikana ko burumwe mu cyiciro cye ashobora kuganira urwanda ubwo nimvuga icyiciro abantu bumve ko ni mu muziki muri sinema mu buzima busanzwe ndetse n'izindi sekiteri zitandukanye umuntu ashobora kuganira urwanda ashobora gutara mu rwanda atarutaramanye nabisobanukiwe niba urimo kumva imvugo nkoresha akaruganira akarwimana akarutarama ariko nkibaza ngo ko gutara mu rwanda biradusaba no kuba dufite n'ubwo bumenyi bw'indimi mpuzamahanga ariko se hano mw'imbere mwacu ko ururimi rw'ikinyarwanda abitwa urubyiruko barimo kusa nk'aho batarwumva cyane ngo baruganire barukoreshe ujya mu mahouse party ukajya mu hantu haterana urubyiruko ukumva ni abanyarwanda nibyo ariko barimo barinyuzamo bakavuga icyongereza igifaransa ukumva ururimi basa nkaho barimo kugoreka ukuntu ntibashaka kuruganiraho no hejuru twabivuze ndagira ngo tubwire ururimi rwacu ruduhuza dore ko ari n'umuco twarazwe n'abakuru murabona hazakora uyu kugira ngo noneho urakoze cyane ngira ngo ubajije ikintu gikomeye cyane imana y'u Rwanda ibigushimire nayo ibiguhembere hari igihe ubaza umuntu bigatuma umuhumurongo wo gutanga umusanzu mu by'ukuri ururimi rw'ikinyarwanda bamwe bita urw'urunyarwanda n'umurage kandi nta ukina n'umurage nta n'ukinisha umurage ni ingobyi ihetse umuco wacu turi abanyarwanda bagira umuco banavuga bati ubwo ari uw'i Rwanda ibi ntiyabikora turakomeza kubyubaka nk'urugendo ururimi ntabwo dukwiye kurukinisha kuko turukesha byinshi kandi ibihugu byinshi byateye imbere iyo ugiye kureba usanga mu bintu barwanaho ari ururimi rwabo cyane ndetse hari ingorane nabonye wenda tunaziganire aho umwana w'uruhinja akurira mu rurimi rw'ahandi bikamuha no gutangira kugira intekerezo nk'iz'ahandi kuko ideoloji intekerezo burya zumvikana mu rurimi rwa bene rwo abafaransa bo bakakubwira ngo igifaransa
ngo ni langue maternelle yande y'abafaransa ntabwo ari y'abanyarwanda iyo abongereza bavuze mother tongue ni by'abongereza nuvuga ngo abanyarwanda ururimi gakondo ururimi kavukire kwakagombye kurushingiraho byose rwose kufata umwarimu ukavuga ngo ni uzigisha umwana ikinyarwanda ntabwo ari ururimi rw'abarimu ni ururimi rwa mama ni ururimi rw'umuryango ni ururimi rwa papa ni ururimi rw'abanyarwanda rudasaba kujya mu ishuri kwiga kuko nge mama umbyara data umbyara na shuri bigeze binjiramo ariko uyu munsi ikinyarwanda tuganira nicyo nabakuyeho iyo bigiye kujya mu bumenyi mu rurimi ubumenya ndimi ubumenyi bushingiye gusesengura indimi ujya kubyiga mu ishuri ariko kuganira intekerezo n'indangagaciro z'abanyarwanda n'amateka y'abanyarwanda turaza kubikesha umuryango unyemerere rero kubw'inshingano no kubw'uyu mwanya turimo ikiganiro rwose nsaba ababyeyi b'abanyarwanda niyoroheje nciye bugufi twibuke ko ubwo abandi baharanira guha abana babo ururimi rwabo bakivuka natwe duha abana bacu ururimi gakondo duhe abana bacu ururimi kavukire bizabaha n'ubushobozi bwo guhaha indimi z'ahandi bwo kumenya indimi z'ahandi ariko igikomeye cyane ni intekerezo z'i Rwanda ubu hari abana bakunda u Rwanda batazi ikinyarwanda bazi igifaransa bazi n'icyongereza bazi n'indimi z'ahandi ariko wenda akaba afite umubyeyi umubwira mw'urwo rurimi ko agomba gukunda u Rwanda kumenya u Rwanda ariko uriya mubyeyi kugira ngo mubwire filosofi intekerezo z'abanyarwanda biramuvuna kuko ntabwo kwimana u Rwanda kwandana u Rwanda gutarama u Rwanda kwirinda gutaramana u Rwanda guharanira inyungu z'u Rwanda umu ibyo uhashya umwo ukabizana umu byagorana kubivuga mu ndimi z'ahandi ugwize byakuvuna yego uko byakuvuna rero tuvuze ibisanzwe nubwenge ababyeyi bacu badusigiye intekerezo zose badusigiye zihishe mu rurimi niyo mpamvu uvuga umuganura abantu bakumva celebration kandi ari inzira y'ubukungu wavuga ikintu cy'u Rwanda cyo mu nzira y'u Rwanda abantu bakacyumvira uko ubukoroni bwakigize aho ngaho rero harakomeye wavuga umuganda abantu bakumva gukubura no ariko umunyarwanda ufite urubanza yahabwaga umuganda kabanga uyu muntu agiye gukora umushinga katumushakira umuganda ushakira umuganda ntabwo ari ugukubura ngo bigende gutyo gusa nkaho bidafite umuzi ikigo y'abanyarwanda bakicara mu gacaca bakajya muri gacaca bakicara bakacyicara bakavuga ngo ubu ngubu twagiye hagurukira ariko turanacyicariye dushake igisubizo cy'ingorane ariko kujya kubisobanurira umwana abunzi yuvuze abunzi erega wunga ibyatandukanye ariko kugira ngo uvuge abunzi umwana yumve biramusaba kubanza guca mu rurimi rw'abandi turabavunira iki twabahaye ururimi n'intekerezo z'i Rwanda bakiri bato ko ariko niko abakurambere badutegetse uwanyuma wabivuze n'ikirima rujugira wavuze ngo umunsi watamitse umwana ibere ujye uhita umutamika n'u Rwanda uzaba urwonkereje nuvuga ngo intekerezo z'i Rwanda ntabwo zikwiye gusiganwa n'ibitunga umubiri by'i Rwanda kandi ntabwo dukwiye kugira abantu bameze nk'abapfubye bakuze neza bafite igihagararo ariko ku by'i Rwanda umubaza akubwira ngo ntabwo mbizi wamubaza amakomine agize ubufaransa yose akakurondorera ariko atazi uturere dukora ku kiyaga cya Kivu ntabwo ari iby'u Rwanda ni ukuvuga ngo uko kuntu ugomeza kumutamika iby'u Rwanda ukabimuboganizamo bikaba ubuzima iyo agize ushaka gukora ku Rwanda araba uru Rwanda nkurikije uko rwavunnye abakurambere ntabwo wakoraho ni ikintu gikomeye rero duhere ku rurimi tujye ku muco tujye ku ndangagaciro dutamika abana bacu u Rwanda tubatamika u Rwanda icyo umuntu atamiye akura akirwanirira akura ntagukoraho niyo mpamvu ubona nk'abantu benshi
twebwe baba Kristo iyo ushatse kuvuga ibintu bya Isiraheli ushatse kuvuga ibintu by'iyobokamana duhaguruka nyine tukarwana kuko bera ko badutamitse Isiraheli badutamika Bibiliya tukiri bato ariko wakora ku Rwanda ugasanga tumeze nkaho nta kibazo ko gakondo yacu ari yindi no gakondo yacu turi mu mubiri n'u Rwanda tuyirwaneho tuyirwanirire tuyirinde wayivogera ibindi bizaza bizakurikira ariko gakondo yacu twarayirwaniye ishaka ibyo bitumye ntekereza ukuntu hari amwe mu mahame twazaniwe n'abakoloni agafatimizi bigatuma twibagirwa amwe mu mahame yacu gakondo harimo nko kunywana kugirana igihango kubyara mu mandwa gusaba umutima idini ryacu gakondo ndetse n'ibindi bitandukanye ibi bintu ko byari byarashinze imizi mu muco wacu bikaza gutsikamirwa na mpatsi bihugu mubona bizagaruka biragoye ariko kubiganira bizagenda bigaruka kuko hari byabangikana n'ibyo badusigiye hari byo badusigiye byamaze gushinga imizi kuburyo kubirandura byaba urugamba rutari ngombwa yego ndaguha urugero uyu munsi iyo uvuze ngo ngiye mu itorero abantu basigaye bumva ibintu bibiri mbere wavugaga itorero bakumva ADEPR abadive abamethodiste ariko uyu munsi uvuga itorero bagahita bumva itorero ritoza intore yego reka rero nkubwira akantu keza bari gukora bari abantu baje bafite ivanjiri basobwe iyo bumva intekerezo z'itorero uburyo rero umuntu muzima uzira amafuti ukora ibyo agomba kubakora barangiza bakamubwira ivanjiri ariko batamukuye mu itorero genocide yakorewe abatutsi ntabwo abakristo bari kuyijyamo ko ariko bafite umutima w'i Rwanda bakunze iby'i Rwanda bakundanye nk'abanyarwanda bafite n'ibyo byiringiro by'ibizaza nyuma yego ariko babaranduyemo umuzi w'u Rwanda baba abantu bashaka kwizera batagira imizi bashaka bizera batagira gakondo batagira aho bahagaze umuntu akeje ku muhoro ngo ni ku isabato ngo azakomeza gukora ku wa mbere w'isabato aravuga kwica abantu akumva ko nta kibazo ariko umunyarwanda wagiye mu itorero azi indangagaciro azi kirazira azi u Rwanda n'umunyarwanda azi ubutatu bw'abanyarwanda ariko urabona umuntu ufata ubutatu bw'abanyarwanda ari bwo Rwanda Imana y'i Rwanda u Rwanda umwami w'u Rwanda na rubanda bikaba ubutatu bw'abanyarwanda ukabusimbuza Imana umwana n'umwuka mu byukuri ibintu bifatika bihari ubisimbuje ibyo abantu batabona ubashyira mu bitekerezo ariko bitwaye iki ubwiye abantu ngo buno butatu bwanyu hari n'ubundi butatu bw'umwuka buriya ibintu by'umwuka twagombaga kubijyamo turi abanyamubiri ariko batujyanye mu by'umwuka twibagiye ko turi abanyamubiri ni ikintu gikomeye rero umuganura buriya gashamura bamwirukanira Burundi icyaha bamushinje baravuze ngo aravanga amasaka n'amasakaramenti bazanye ivanjiri bumva ko ibintu byose bishingiye ku ivanjiri ari byo bigomba kujya mu mutwe wacu tukibagirwa ukuri kuko kwacu tukibagirwa inzira yacu y'ubukungu ari ishingiye ku muganura babonye gashamura kuntu bikomeyeho n'ukuntu biyobotswe baramuca kandi bamushinja icyaha rwose yakoze ariko igikorwa yakoze nge ntite icyaha ngo aravanga amasaka n'amasakaramenti niho iyo mvugo yaturutse yego kuko bari babashatse ko umuganura ucika umuganura wahuzaga abanyarwanda bo bagashaka kubahuriza mu masakaramenti barabica iyo uvuze kubyarana mu mandwa uburyo nabikurikira sinigeze mbyarwa mu mandwa yego ariko mama yabyaye mu mandwa kuko ngira ngo yavutse biri gucika ariko bikiriho noneho sogokuru na nyogokuru barakubwira ngo umuntu ukomeye cyane ku rwego rwo kuba yanasumba umubyeyi wawe kubyara ni umubyeyi wawe wo mu mandwa yari umunyagihango we arazira akaziririzwa ntabwo umuhemukira ntabwo umukoraho ntabwo umutunga urutoki ntabwo umuhem nta kintu kibi umukorera ariko ni abantu bangana iki mu Rwanda bishe ababyeyi babo babatisimu muri genocide kubera ko idini ryaje mu bantu batagira umuzi badafite gakondo badafite igihugu ku mutima byo gusaba umutima abanyarwanda bagiraga ahantu umva bacitse intege bameze nk'aho batentebukiwe mu byo gukorera u Rwanda bimwe byo kurwimana ku Rwandana kurutarama akumva ameze nk'aho yacitse intege akajya ku musozi wa Kigali gusaba umutima uyu munsi
y'abantu bakoze ibyaha bajye muri penitensiya nibyo bakongera ariko umva buryo abakurambere bacu bari bafite ibintu nk'ibyahandi yego bari bafite imitekerereze nk'iyahandi ndimo ndabyandika mu gitabo nishe isano muzi ntabwo nzi igihe kizasohokera ariko numva nifuza kubinoza isano muzi irimo icyo dupfana n'ingorane twagize kubera ayo mateka niba umubyeyi wakubyaye mu mpango tutabona umunyarwanda numwe wigeze asitara ku ihame ryo kutamuhemukira uyu munsi tukaba dufite abanyarwanda benshi bisha ababyeyi babo babatisimu kandi baratojwe gatigisi kandi baratojwe gatigisi mu bikamara n'igihe ntabwo ntabwo bayitojwe icyumweru kimwe yari bimaze imyaka igera ku ijana nukuvuga ngo ikintu cyose kitwa icengeza matwara kidashingiye kukuba umuntu ari umwe n'igihugu kukuba umuntu afite umuco n'indangagaciro z'igihugu yego ubikora bakora ubusa uyu munsi rero icyo numva nge mvuga cyakemera niki nuko nge nkunda urwanda ngakunda abanyarwanda ngakorera urwanda nkanavuga ngo ariko nyuma y'ubu buzima ubwo abantu bahishuriwe n'abakurambere bacu bajyaga bavuga ngo iyo ukoze nabi ujya muri nyiragongo wakora neza ukajya muri karisimbi n'uba nyiragongo ni kirunga kiruka karisimbi ni kirunga cyazimye yego kuri bo hamwe haratekanye kandi ntihatekanye nta mwera wabibabwije iyo mitekerereze irangyana ikambira ngo Bamporiki ukwiye kumenya ko inyuma y'ubu buzima hari ubundi ariko ubuzima bwa nyuma y'ubu buzashingira ku bwubu ntabwo mfite gushidikanya niba nabayeho ndi umugome niba narabayeho ndi ugoma niba narabayeho ndi uhemuka inyuma yanjye ubwo hari ibibazo ariko ibyo bikwiye kuba bishingira kuvuga ngo uno munyarwanda ukurikije uko abakurambere bari baramuteguye mu itorero yari kugoma byagenze gute ntabwo bishoboka No, ibyo bizaza rero byari bimeze nk'aho ari ihame. Ihame rivuga ngo ubwo witwaye neza ahazaza n'ubundi abakoroni n'abihaye Imana bazi batubwira ko ari ahabitwaye neza ubwo mu buryo nakita uri automatically umunyarwanda yagombye kuba ahantu heza azahajya utiri umugora ingorane rero twagize nizo ariko uyu munsi nkavuga ngo ibintu byinshi twabigarura kandi tutagiye kurwana n'ibya kera Uyu munsi ugiye kugarura ngo kubyara abantu mu mandwa ari ababyara ari nababyarwa nti wababona ahubwo wavuga uti ibyo byari ibyo mu mandwa byasimbuye iby'abatisimu basi ni mu byubaka utanashoboye kubyubaha yubaha umuryango we yubaha abamubyara yubaha abo bavindimwe amategeko arahara arubahirizwa ariko n'umuco n'indangagaciro z'abanyarwanda zituyobore ari ibintu byinshi ubukoroni bwaciye uyu munsi ugarura wagarura ijambo runaka hakaba hari ryari simbuye wavuga itorero nyina abantu bakabumva idini cyane bakumva ADEPR uvuze itorero abanyarwanda bose bahuriramo ugasanga turi kuvuga iryabamwe yago reka hano abantu basobanure neza urabona nk'abantu bitwa abakristo ngiye bampora iki iyo nitwe Eduard buriya Eduard bivuze ko ndi umukristo kandi ndi n'umukristo abakristo mu Rwanda dufite amadini igihumbi kirenga aho mperukira bivuze iki biravuze ngo buriya iyo abantu ari ADEPR hari utuntu baba batemera kuba gatulika iyo abantu ari abadive hari utuntu baba batemera kuba islam wamaze rero gufata umuryango w'abantu bunze ubumwe ucagagura mu ibice bishingiye ku myemerere niyo abo bantu batakicana na ekonomi y'igihugu ushobora kuyihungabanya umuntu ashobora kutangurira ikintu kubera ko abona tutizera kimwe yego aho rero niwambwira abanyarwanda ngo tugaruke ku ndangagaciro z'abanyarwanda ku bunyarwanda ubunyarwanda nka identity itugira umuntu umwe noneho ibindi tujye tubijyamo ariko tuvuye ahantu hamwe uzareba abana bashobora kuba bava indimwe ari icumi bagasohoka mu nzu imwe y'iwabo bakajya gukina buri wese agakina umukino yishakiye natwe tuvuye mu Rwanda muri ubunyarwanda bukabanza ibyo twakora we wacuruza nge nkigisha undakabaza bikuzuzanya ariko mu mitekerereze tukarwanirana ishyaka nge ndashimira ari ubuyobozi bwacu umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yagize ishurirwa rikomeye cyane ryo kuvuga ngo reka nubake umwe bwa bene gihugu nimbigeraho ibindi bizikora yego niyo mpamvu nge umuyisilamu ntumiye akambwira ibyo nemerewe nko mu Kristo niba nemerewe kuba najya mu musigiti niba twasangira pirawo najyayo ntabwo navuga ngo ninza barambaza iki mu rusengero nababwira ngo nagiye kureba umunyarwanda mbere yo kujya kureba umuyisilamu
ngomba kuba ndi kumwe n'umunyarwanda hari ibindi bikaza nyuma iyo wabanje ubunyarwanda ibintu biremera iyo wabanje kitari ubunyarwanda abanyarwanda baramarana yego uretse ibyo muvuze usanga hari amagambo amwe namwe yakoreshwaga kera yagiye atakaza ubusobanuro cyangwa ugasanga urubyiruko rutayumva nkuko kera yakoreshwaga ubwo ndavuga nk'amagambo akurikira kutarya imbuto kutagira icyo utwaye urumva aho ngaho nisha reka utarajya kure abanyarwanda ubundi bari bazi ko ikintu cyose kiguhesha ikindi ari imbuto ikizakugeza ku kejo ni imbuto ntukuvuga ngo iyo uhawe amahirwe yo gukora umurimo ntuwukiniramo kuko ni imbuto ikugeza ku byejo niyo uhawe imbuto seeds izingizi zo kubiba ntuzibibe ukazirya uzi wari kuzibiba reshanu zikazabyara ikiro urazimize nta niro buzabona kuko icyo zagenewe si cyukoze igishoro abantu barateranye babatoke turabona yago ari umuhungu wari wagize ingorane reka tumufashe tumuhe imbuto baguhe imbuto igishoro cyo kugira ngo ugire icyo ukora ukigira mu kabari guceza abanyarwanda bari baravuze ngo kirazira kurya imbuto ibyo bintu tubigaruye twajya tuba ni nko gufata umuyobozi niba ari executive ariwe chief budget manager ari ushinzwe ingengo y'imari ugasanga muri ya ngengo y'imari y'igihugu arimo gutekerezamo na utwe ubwo no kurya imbuto aho Rwanda rushaka kugera ntabwo ruzagerayo yego icyo tugifate nk'ihame umuntu wese ajya reba ikintu cyamuviramo kizamuteza imbere agitinye nk'utinya imbuto ko abanyarwanda bavuze ko imbuto itaribwa irabibwa irabibwa ntiribwa irabibwa noneho icyo kindi wari uvuze rero cyo gutwara ubundi umunyarwanda wese cyane cyane abagabo kuko byo guteza imbere abagore byari bitaraza ariko none twavuga abagabo n'abagore ugomba kuba ufite icyo utwaye yego urumutware wa Yago TV show urumutware wa Yago TV show ntabwo tubikuraho undi ni umutware w'Isimbi TV undi ni umutware wa televiziyo y'igihugu undi ni umutware w'umuco undi ni umutware w'urubyiruko undi ni umutware w'itorero kugira icyo utwaye ni ukuba ufite icyo umaze ariko uko imiyoborere yo mu Rwanda yari yubatse byabangamiraga ubukoloni noneho bashaka guca umwami n'abatware bakora ikintu kituma umuntu wese witwa umutware mu Rwanda agawa asuzugurwa noneho bituvana ku kuba umutware w'icyo utwaye waba utwaye ari agaciro biza kugera kuba ahubwo ari bibi noneho ugasanga baratoteza utwaye baratonesha udatwaye mu banyarwanda bitabibajyamo ngo udafite icyo atwaye niwe mwiza ni ishyano umunyarwanda baramubwiraga bati niba udatwaye itorero ukaba udatwaye ubutaka ukaba udatwaye umukenyi ukaba udatwaye ingabo ukaba udatwaye isibo utari mutwara sibo sha ukaba utari ku ruhembe na rumwe twari inkoni basi ntugatwara ubusa uri umugabo ugiye mu nzira twari inkoni ariko abo ngubu ushobora kujya mu nama reka tuvuge niba ari inama yo mu kagari iri gushaka umuyobozi wa njyanama batese ari yago na Bamporiki ati dushyireho undi ati tubona yago ntacyo atwaye ariko u Rwanda rwarasuzuguye ntacyo yishe nta n'icyo akijije nuvuga ngo ntacyo atwaye yakaguye kuba atagera naho imfura ziri utagira icyo atwaye ni umugabo udasobanutse ugasanga niwe batese Bamporiki ati uriya afite icyo atwaye byabaye ni umugome byabaye bibi byabaye ni umuhemu byabaye nta ndangagaciro agira byabaye ntasobanutse ariko banyarwanda uri ku murimo ni umutware w'uwo murimo ufite icyo utwaye komeza ugitware ku mugoroba w'ibihe uzavuga amacumu haranira kugira icyo utwara ibindi byo tugende tubirenga urubyiruko rw'u Rwanda narwo ruba urubyiruko usobanurirwa rukumva hari nk'ibyo nabonye ubushize umwana w'umukobwa twahuriye ahantu mu buryo nta muntu n'umwe wabiteguye nta muntu n'umwe watekereje ngo hari ikintu kiri bubi so ngera ahantu ndi kumwe na n'inshuti yanjye mama Imakire Ingabire dusura dukunda imirima dusura inka hanyuma tugera ahantu nyine tugiye gufatira icyica inyota
tuhasanga urubyiruko rwinshi urubyiruko tubonye ministre wacu bati waturamutsa rero mu byukuru sibyo no kuba kugeza uyu mwanya nkiri mu nshingano ejo ntazirimo na mbere yuko nzijyamo nge numva hari ikintu ndemanywe kandi ntumva nicyo gitwaye inshingano ndemanywe gusabana ndemanywe najya nganya kuri secondaire abana barenga 30 bakamerekeza bakagera kuri secondaire aho nigaga bakagaruka namaguru twagiye namaguru muri karitse donge nge ndu umuntu wisanze umutungo wanjye ari abantu yego kandi noneho ntabwo ni ntozwa kuvuga ngo ndiyoroshya ndoroshya redi ntabwo yoroshya woroshya ndoroheje nta kinshira hejuru so abana rero kubabona noneho ari abana ubona basobanutse bajijutse bari hamwe bubahirije ibisabwa ngo babe hamwe bavugiriza induru bati ministeri wacu kandi nibyo ndabaramutse umwana umwe ati nge nari navuze ko nkubona mu kabari nkubona mu rusengero nkubona mu biro aho nzakubonera haba kuri televiziyo nzakubonera ngahita nguhinka kuko mu muco w'iwacu uwukunze umuhinka ariko ngira ngo twagize ingorane hanze hajya akantu nyine ntazi n'uwagafashe n'ubwo yagafashe aka video ariko natanze ikiganiro ubundi gishobora kuba cyaratanze cyarafashe nk'iminota 15 mvuga amateka y'inka mushima ko ari mu murage w'abakurambere bacu ariko mubwira ko inka ye kuyemera bigoye kubera ko abakurambere bacu abo tubona batangaga inkundi barabaga bikazi bari bazitunze ubundi inka zari z'abagabo kubona umugore yatanze inka ntabwo twahitubize mu muco w'abanyarwanda ariko tubona abagabekazi bagize abagaragu ariko abo bahaye inka bakitwa idebe bakitwa amadebe ngo uriya ni idebe ry'umugabekazi runaka wenda ibi mbisobanura icyo nashaka kuvuga ku rubyiruko ibyo ngibyo ntabwo ari amateka y'Bamporiki ni amateka y'abakurambere bacu ibyo bindi by'idebe riri ntuze iri empty yavuyemo amavuta n'ibiswahili byo hakurya ahangaha binaje nyuma ariko iyo bavugaga idebe abanyarwanda bagomba kubika ayo magambo mu buryo bubiri hari idebe ry'uwagabiwe n'umugabekazi hari n'idebe ry'icupa ririmo ubusa ibyo ntabwo kubisobanura byagafasha icyumweru ariko kubera ko idebe ririmo ubusa ushobora kurihuza n'umuntu nawe urimo ubusa noneho bikajya ahantu bigasakuza bati hey mu Rwanda hari umuministre urimo ubusa ibyo ngibyo ni ugushyoma ni no gutarama nabi ariko igikomeye cyane ni uko hari ijambo ry'abakurambere bacu twavanye mu bitabo twagaruye mu buzima wenda kantu nanjye nakosora numva nk'abakuru bashoboraga kunenga muri abakuru kubera ko bataba kuri social media hari igihe batahagera ngo bavuge batari ko bampora iki byo wavuze nibyo ariko nanone se ntabwo twari twarigeze tubona umwana muto atanga inka ku muntu umuruta wenda mukaba mwahimbye irindi jambo ariko kubera ko nahise mufata muri icyo cyiciro cy'abagore kugira ngo iryo jambo rigaruke ibwo iryo byaremeye ni idebe kuvuga ngo uhawe inka n'umugabekazi uhawe inka n'umugore mu Rwanda amateka dufite kugeza uyu munsi ni idebe ariko umwana w'umukobwa aramutsaye se kuri inka cyangwa akayihase wabo cyangwa se ukabirebera ku rugero rwa Isimbi nduta mu myaka wampaye inka ndi mu nshingano ariko murusha n'imyaka ubu ngubu ubundi abacurabwenge bakwiye kuba badutangariza mu gihe kitari cya vuba iyo umwana w'umukobwa noneho atanze inka akayiha umuntu mukuru muri 2022 turemye ijambo byitwa uku nguku kuko nka Isimbi arambwiye ati rero ati kubera ko nanjye idebe numva ari rya rindi nyine ati ntabwo nakwita idebe ntabwo bishoboka ariko kuba kubagabekazi no kubahawe inka byari ishemwa ku idebe rya runaka n'umugabekazi runaka abantu baranabikubahiraga ubwo umukoro uhari ni ukuvuga ngo umwana w'umukobwa nahabwe inka n'umuruta naha inka umuruta kuko kugaba bagomba kugaba u Rwanda rurabifuriza gutunga no gutunganirwa kandi abanyarwanda tujye twemera ibyo tubona ibyo kubona igihuru ugahita ushaka kwandika inyamaswa zikirimo utaravumbura n'imwe nabyo ntabwo ari iby'i Rwanda buriya ngira ngo ibintu by'i Rwanda tubyubahe tubishyigikire tureme n'amagambo kuko turi abantu bafite umuco ushingiye ku murage ku bihahano no ku bihangano
no kubihangana hari andi magambo nari nyifite hano icyo manzi ndetse ni debe impamvu ndi buze kugaruka kuri rino jambo maze no kuri sobanura hari benshi batigize babyumva kimwe nkuko warumaze no kubisobanura ariko mbere yuko tunarigarukaho kubera ko hari utundi tubazo ndifiteho banzu dusobanura no kucyomanzi cyangwa kubyomanzi ibyomanzi ubimbajije uziko mbizi cyangwa ngomba ku uko byagara kose niko ngiye kujya njya mu biganiro byanyu mbanje ku mbanje kujya mu bucura bwenge no mu nzira z'ubwiru iyo ugiye ibwami ugiye mu nzu y'umwami ubu ngubu kajya mu rukari ariko abantu bazaje mu rukari tujye dusura n'ibyacu nimugera mu rukari muzabaze abe abamuri ku rukari bazabereka ibyomanzi ibyomanzi na ahantu umwami ari mu nzu yashoboraga kurebera ibiri hanze cyangwa abari hanze ariko abari hanze bo batashobora kureba mu nzu mu byukuri ubanza bitajya no gutandukana cyane niyo bavuga ngo uriya mukobwa uriya umuhungu w'icyomanzi sinzi njya mwumva cyane nkunda kumva babikoresha ku bakobwa uriya mukobwa yabaye icyomanzi ni nko kuvuga ngo ararangaye nko kuvuga ngo ntabwo yifata ntabwo yiyimana urya kwimana u Rwanda harimo no kwiyimana hari ibintu nshobora kwanga gukora kugira ngo ntishyira hanze umwana w'umunyarwanda rero umwana w'umwari urangaye uri kureba atagombaga kubareba abantu bashobora gucisha mu ijisho zuko abanyarwanda bavuga ngo bamucishije mu ijisho ubundi ucisha ijisho mu cyomanzi ko icyomanzi ni ahantu wowe urebera ukabona ibiri inyuma ariko mu byukuri ibiri inyuma byo bidashobora kukureba nuvuga ngo umuntu ushobora kumucisha mu ijisho ariko we ntari gucishemo kubera ko yaguhaye icyuho yiciyeho icyuho gituma umurunguruka umuntu akavuga nk'ibintu ukavuga ariko uyu muntu twari tuzi ko atekereza neza ntabwo twari tuzi ko bimeze gutya agucishije mu ijisho kubera ko ubwo wamubereye icyomanzi ariko wowe ntabwo ushobora guhindukira ngo umenye ko ari ukuba ari kugufata kuko icyomanzi ukuntu cyubatse ngira ngo ndaza kugushakira ifoto niba wakereka abantu iyo ukireba uriha iyo ureba uri hanze y'icyomanzi ntureba uri kukureba ni ikintu gikomeye cyane dukwiye kumenya ngo ibintu byose dukora abantu baratwitegereza ibiganiro dukora umuntu aranyumva akavuga ngo okay uyu muhungu w'imyaka 39 ishyira 40 ibyo ari kuvuga ntako atagize nagira 70 80 azaba aganira neza akampa amahirwe ariko ntushobora kuvuga ngo ariko uyu muntu binavuga ntabwo kubera ko wenda atabyumva atagize n'umwete ushaka kubyumva agahita avuga ngo ntacyo bimaze akiruka nk'akigendera icyomanzi rero cyari gikomeye cyane ko cyafashaga umwami kureba ibiriho kandi ibyo bitareba uko ariho mu gihe uyu munsi niyo mpamvu navuze ngo ano magambo wenda n'ikiganiro kindi tuzagirana nzaba nateguye amagambo kubera ko turimo kugenda twunguka ariko uzayampe imbere nk'ubu nazagira ingorane ukansaba kwimana u Rwanda nkarutangira kuri mikoro urumva mu gihe uyu munsi umuntu ashobora kuvuga ati uriya muntu tumubona mu bwomanzi uriya muntu ni icyomanzi mu gihe abenshi iyo uvuze ngo umuntu ni icyomanzi abantu bumva ko uwo muntu ari ikirara naniranye n'ibiri hanze ari aho ntacyo atwaye akayamvuga hari ibintu reka tugomba kumenya kugira ngo wenda n'iby'u Rwanda ni iza ntekerezo nakubwiraga ubuse koko umwana none uri kwiga ikinyarwanda wahera ku cyomanzi kuko n'icyomanzi ubwacyo gifite igisobanuro gishobora kwandikwamo paje y'urupapuro cyangwa igice cy'urupapuro niyo ngo ijambo ujya gusobanura bikagusaba kwandika cyangwa kuvuga ibintu birebire ujya kurimenya aba agomba kuba atekereza mu urwo rurimi ntabwo byoroshye yego ntabwo byoroshye ariko uko tuzarushaho kuganira namwe ntekereza ko bizakanya bigende ariko nshimira abantu bagize umwanya wo gusobanura idebe kubera ko erega filozofi cyangwa intekerezo z'u Rwanda ntabwo ari z'umuntu ni umurage wacu yego kandi n'ababikinisha babyitondere kuko ngiye ushobora gukinisha ibintu abakurambere bakabikubaza mu nzira ntazi njye buriya ndizera umukurambere ashobora kugukubitira urushyi mu mfuruka y'inzu yawe akubaza ngo wowe urakinisha umurage twabasigiye hejuru ya Bamporiki ejo uzaba yitahiye
yasanze abakurambere yego kubaho umurage unyemere rero twinjire mu gace twise utuntu n'utundi na gace karimo twatubazo twagiye twibazwaho cyane nange mba nibaza mbabariza abandi n'abadukurikiye ariko nange mba nibariza ndagaruka ku ijambo idebe ntabwo ryavuzweho rumwe nkuko ngo bisobanuye n'abantu batandukanye abakoresha imbuga nkoranyambaga bamwe mbona batangiye no kubiha indi nyito baravuga bati ese uyu nguyu uko ari minister uyu nguyu akaba umuntu usanzwe yibera muri sinema nti mu mategeko agenga igitabo cy'amategeko y'igihugu nti byakwitwa ruswa ibyo ntekereza ko wenda nawe ushaka kubarabibonye kuri Twitter mbona abantu batangiye kubihinda inyito ndavugana ariko ningirirwa amahirwe yo guhura nawe nzabikubazaho ese kuki bishobora guhabwa iyo nyito nibyo ngira ngo ababivuga nabo bafite ishingiro ubundi uri mu mwanya w'umurimo ugira uburenganzira ukagira nibyo usabwa kubahiriza ubundi nkayo iri mu muco w'abanyarwanda inka kuyibarira igiciro ushobora usanga bavuga ko impano itarengeje ibihumbi ijana yemewe ugiye nko mu birori bakaguha impano ishati cyangwa iki ariko birenzeho ubwo bikaba bijyanye n'ubutumwa ubihi igihugu cyagutumye inka rero yo izaduteza ingorane kubera ko zitari ngombwa nidushaka kubikomeza kubera ko yo ntigira igira agaciro katajya mu giciro ariko njyewe nkubwije ukuri ku bintu bijyanye n'inka amahitamo yanjye nayo kwemera inka ariko sindakira inka nkiri mu mwanya w'umurimo kubera ko inka kumpa inka nkavuga ngo ndanze ntabwo nabishobora nitwa Bamporiki ntabyo nashobora wakuye mu ijambo ryawe mu kanwa kawe ugakura mu ijambo ngo nguhaye inka ndayishima ariko ushobora kutayakira ubwo ikindi icyo nacyo kizaba ikindi kiganiro kubera ko urayishima ariko ushobora kutayakira ushobora kuyishima ejo wajya no kuyima nkakubwira ngo nyemerera tuyihe yago kuko erega ubutumwa ndimo sindaza no kubona umwanya wo kuyiragira buri inka n'inka kuyihabwa ni kimwe kuyemera ni kimwe kuyakira ni ikindi nkubwije ukuri iyo karaka video kaza gusohoka kavuga ngo umwana yahaye ministri ufite ahure n'umuco ushinzwe umuco yamuhaye inka arayanga ubu mba nirwa nisobanura ku batware b'u Rwanda no ku bakurambere barwo bacu kuko nta mfura yanga inka ariko kwemera inka ni inshingano ngira ngo umuntu wese waha inka ikintu cya mbere yavuga ni ukuyemera ibindi murabiganira nshaka no kumubwira ngo singira urwuri nshaka kumubwira ni wakoze watekereje neza ariko abantu ntibahite bajya kuvuga ngo tujye dushakisha ibyaha nk'aho byabuze hari ukuntu ducukumbura ibyaha mu bantu nk'ababihiga mu bantu reka nkubwire yago iyi tekinoloji dukwiye kuyibyaza umusaruro utwubaka umusaruro wubaka u Rwanda umusaruro wubaka abanyarwanda umusaruro utatuvana muri bwa bumwe bw'abanyarwanda ngiye kuguha urugero abantu badukurikiye bafite ingero nyinshi z'ibibazo bahurira nabyo mu ikoranabuhanga umuntu yarampamagaye arantakira aboroga abana baraburaye ntabara duherukana kera akajya avuga muri Kigali nta naho ntabaye aho wavuga hose nkibaza se mbigenze nimbwira icyo gukora basa ati niyo wambonera ibihumbi bibiri ariko abana bakarya ijoro rimwe kuri telefone atabaza njya kuri momo mfata ibihumbi icumi ndamwoherereza mu gitondo nka saa tatu anyandikira message bose 90 asigaye nzayabona ryari ati ko nagukoreye ideni rikaba ijana ukama icumi 90 nzayabona gute urimo urabyumva ibintu byatangiye biri mu mutima biri mu mpuhwe biri mu kugira neza birangiye agushyizeho iterabwoba kandi nutayama ndajya kuri ni Rwanda baje bimwe byatubita abantu bashyiraho bose bagahita babibona doti rwa sinzi uko byitwa ni ukuvuga ngo ndabishyira ku karubanda kandi ku karubanda icyo azashyiraho ni ukuvuga ngo umurebe yanyishyuye icumi
cyangwa niri ya hashtag ya wrote r o t ni biki se byo ngibyo ni hashtag ikunda gukora nyine ni byo ngibyo uvuga ko ari ariko reka ngubwire Rwanda on Twitter Rwanda on Twitter iyo birambuye ngira ngo ni Rwanda on Twitter ariko reka ngubwire ati ndagushyira kuri Rwanda on Twitter iyo njewe yabonye momo account yanjye abonye nimero yanjye ko imuha 10,000 yego abonye nk'ikintu abwira public ko afite evidence. By the way, turaziranye turanavugana yananyishyeho make. Ikimenyimenyi yamayeho make. Yabitangiye ambwira ngo abana baraburaye. Uzi cyabakoze abantu 100 bazampamagara bambwira the same story. Kandi zishingiye kukuri. Nzagira ubwoba kugira ikintu nkora. Ko namwe ne okay sawa. Ibyo byose urazana yo matiku naye ndajya muri MTN bazane amajwi y'uburyo wanakambiye wanakiye ubwo bizasobanuka. Ariko bihita bikubwira ngo ariko turashaka icyubundi. Wowe wanakiye koko wantakiye wumva ushaka kuntakira nanye ngakoresha umutima n'ubushobozi bw'ibyo mfite abanyarwanda iyi korona buhanga so hari nibindi abantu bazakubwira umuntu akwandikira bite uraho ndagukunda ndagufana tuzabonane bikazende ngapu ashingiye kuri bya bindi mwandikiranye akabibyaza icyaha uyu muntu twandikiranye byaje kurangira angiye mu idene byaje kurangira amfashe ku ngufu byaje kurangira anterisi ari ibintu numva ashaka kuvuga uyu munsi muri 2022 twareka ibintu bishingiye ku matiku bishingiye ku magambo bishingiye ku bitubaka gututira tutubaka tubireke kuko birangira byishe bituvanye muri ya nzira y'ubumwe uyu munsi nge nawe tugiye kubana mu bitwungura byo mu Rwanda ari nibyo nabonye yago rwose nkwinginge n'ushaka uzana byihorera Bamporiki yashwanye n'umugore rugasa guhunga yashwanye n'umugore okay twagize ingorane nk'umuryango w'abanyarwanda kuko hari umuryango wahungabanye noneho tugiye kubiganiraho cyane tubije no mu mizi tumenye nuko bitenge byabo bidafurwa cyangwa bitagenda gute umuryango wagiraga ingorane ibyo umuryango bigafurirwa mu gikari tubizanye ku karubanda muri mu mudugudu mwisi yabaye umudugudu ejo babantu nibashaka gusubirana bazabangamirwa n'ikintu kimwe gusa abantu se bumvisha ibibazagira bati ngwiki kuko ibyo mu muryango iyo byasandaye bikajya hanze ubwo muba mwarangije kandi burya usakuza nawe aba yarasakurije wavuga ko yamusakurije ibyo rero numva nabwira abanyarwanda ngo dusubire mu muryango tuhigishiriza abana ikinyarwanda intangagaciro z'abanyarwanda tubatame ku Rwanda tuhakundanire niyo nasitara yago niyo naba naguhemukiye wenda ukisanga uko waruzi ko ni imfura 100% wenda mbaye imfura 99% iryo rimwe ni inshingano zawe zo kumfasha kurigeraho ariko ubwo nunsenya uraba wibagiye ko uri kugabanya ingabo zirwanira u Rwanda ndimo ndi manitabi ku rugamba uri muri manitabi kwitabaro ntabwo mvuze ngo abantu babikirane mu gihe habaye ibyaha mu gihe igitabo cy'amategeko hana cyabonye abakiriya cyabonye abantu bakiyobotse amategeko yubahirizwe ariko gushingira ku bintu wateguye ngo uzakunda uhemukira umuntu wenda bikarangira utanabigezeho ariko wamutesheje umwanya ujye ubona nka nkunda gutanga urugero rw'ingurube buriya umuntu wambaye ikoti agiye mu bukwe ageze ahantu hari ibyondo ubundi ubonye ingurube wakiruka kuko ingurube yo yivuruguta mu byondo ibinejeje ariko yo ikivuruguta ibigutera ntukomeza rero ngo ujye mu bukwe usubira mu rugo ukajya guhindura imyenda wenda ugasanga n'ubukwe bwarangiye ari ibintu bigoye cyane nkwiye kuba ntirinda umunyarwanda nakirinda umunyamahanga nakirinda ariko nirinda umunyarwanda ne kumunyarwanda ari umuvandimwe kumunyarwanda ari umutungo wanjye nanjye ndi umutungo we ko twarazwe kutavangura ingabo kumukuru w'igihugu yaduhanuye gukorera hamwe no kuba umwe utwo tuntu twundi turimo turava heye dushingira ku bintu bidahari ngo ejo habe ingorane dukwiye kwitonda dukwiye kwitonda cyane abumwe agatukisha bose kandi ingwe ntiyarizi gufata ku gakanu yarigishijwe ariko ko numva urimo cyane watojwe nande ubundi mumenyereye kutubaza wowe urinde wande watojwe yewe natojwe na data ruhana mirindi nyarwaya nyarwaya ariko ni imfura ya gutoje neza yo karamba yo kabaho yo kandire muri wowe kugeza buriya kubaho abantu bajya babibonera mu kubaho nonaha gusa ubu ndabona nyarwaya
kandi atari hano kubera ko ukuntu twaganiriye n'ukuntu wambajije urumva nyine umwana watojwa gatora gatoranwa gatumwa urabyumva ibyo bintu mwitorero nabyumvise baratora baratoza bagatora bagatoranya bagatuma urumva waragwije ndagushimiye reka mushimire cyane kandi nawe ngushimire turacyari mu turuntu tundi nyuma yo kumva ubusobanuro bw'idebe minister nakubaza nti ubu uri idebe rya isimbi icyo ni ikibazo cyiza usibye ingorane abantu bagira ibintu bikajya hanze uriya mwana ni nakira inkaye igataha muzanje kandi ikaza tutarabona ijambo riri appropriate donc ijambo rijyanye no kuba umwana w'umukobwa yahaye umuntu mukuri nka uko byakitwa abakuru bakagomeza kumpanura ko twabyituko kwa ko inka ntirataha biriya riga abantu babonye ni kwa kundi usobanura ibintu ugasobanura kuva inka yihawe no kugeza uyicyuye uyicyuye wanakuye ubwatsi ukabisobanura mu ijambo ritageze no ku munota wanakuye ubwatsi none ugahita uvuga ngo ubwo nemeye inka yawe ubwo inka yawe itashye ubwo inka yawe nyibonye ndi idebe ryawe ubundi byumvishe muri iyo context nibyo ariko uriya mwana muto nacyuri inka twarabonye ijambo nshobora kuzaba ndi umugaragu abantu baremeje bati waba umugaragu ariko icyo nemera cyo uriya mwana abaye ari nk'umutware abaye ari nk'umu reka tuvuge muri iki gihe ari nka meya wa karere kuko bari umutware nubwo ari umugore ari nk'umu umukuru umugore w'umukuru w'igihugu reka tuvuge nka nyakuba first lady ampaye inka sinakirwa njya gushakisha najya nirahira ko ndi idebe rye ariko ubu ntabwo nakirahira ko ndi idebe ry'umwana kuko turi mu bucurabwenge turimo turashaka ijambo ribereye kubera ko uwabikoze icyo gihe yari umugabekazi ntabwo yari umukobwa usanzwe ni nawe navugiye ko habaye ikosa nyine guhita tu we ikosa rinakomeye cyane ni uburyo byagiye hanze kandi byari ibintu ubona bikiri mu ruganda uriya ikintu kikiri mu ruganda iyo gisohotse kitaranoga kishobora kwangiza cyangwa kigateza ibibazo ariko njye ndatekereza ko nzahanuza nzagisha inama ndetse ariko kugeza uyu munsi ubu ndamushimira ko yangabiye inka narayemeye nigeze cyo gutaha cyane tugiye n'ukundi n'undi wayihabwa kubera ko ari njye wayihawe nkagiye naho yajya ubwo tuzabitangaza ariko ntekereza ko sinzi ikiri mu kuba uyu munsi naba umugaragu naba idebe nta kirimo kubera ko icyari gikomeye cyane no kugarura ariya jambo mu mwimerere waryo turasoje twagiranye ikiganiro cyiza kandi ntekereza ko n'abadukurikiye baguwe neza cyane uti turacyari mu bucurabwenge ijambo ryiza cyane kandi rinakomeye reka nsoreze kuri kino kibazo hari nk'uko navuze hari amahame amwe namwe hari n'amagambo amwe namwe uba wumva kenye uba wumva ukibaza ese nta kindi gisobanuro cyaboneka nakunze kwakoresheje imvugo ivuga ngo turacyari mu bucurabwenge turimo turacura kandi n'abandi bakuru nabo barashakisha kugira ngo turebe ko twabona andi magambo numvise ako kantu kanzamo ndavuga reka nkakubaze wenda nturi mu mwanya mwiza wo gusubiza kino kibazo kuko nturi minisitiri w'intebe ariko nagira ngo tubwire iyo umuntu wavuze ngo ni minisitiri w'intebe uwo mwanya mbibaje mu buryo bw'ururimi mbibaje mu buryo bw'inyito mbibaje mu buryo bwo gusigasira amwe mu magambo yacu no kumva ubusobanuro bwimbitse bwo kumva uwo mwanya minisitiri w'intebe ubwo abatwaye iki urakoze cyane ni umutware w'intebe intebe buriya iyo bavuze intebe yego n'uwa mbere ni ukuvuga ngo iyo bavuze ngo minisitiri w'intebe ubundi ni minisitire ariko w'indongozi ni minisitire ubimburiye abandi ni umutware w'abaminisitiri ni ukuvuga ngo iyo bavuze ngo umuntu w'intebe ni nko kuvuga ngo iyo ugiye kureba muri urwo rwego niwe mukuru minisitiri w'intebe rero buriya biravuga ngo ni minisitiri wa mbere ariko bitari kuvuga ngo watondetse ukurikije imyaka cyangwa ukurikije amanota cyangwa ukurikije amadiplome yahawe inshingano zo kuba umutware w'abaminisitiri ni minisitiri w'intebe rero ntimwumve intebe twicaraho agaciro nanjye ndashaka kumva agaciro nkanumva n'ubusobanuro bw'iyo ntebe ni ukuvuga ngo reka dufate nk'iyo bavuze ngo inteko y'ururimi n'umuco ibirimo
abagize inteko hakaba intebe y'inteko sinzi niba uri ko byumva nuvuga ngo mu nteko uwo muntu witwa intebe niwe mukuru burimo iyo bavuga ngo ministre w'intebe ni ministre ubwo banze yumvikana nka ministre kuba ari uw'intebe ni uwa mbere niwe mukuru niwe mutware utwaye abandi ni urwego buriya njyewe nta bundi urwego ngende umunyamabanga wa leta ukorera mu rwego ukorera muri ministeri y'urubyiruko n'umuco ariko iyo bavuze ministre w'intebe kuba intebe bihita bimugira urwego akaba ari we utwaye abandi ba ministre buriya hari ibintu byinshi tugenda twibuka cyangwa buriya nko mu cyongereza nako mu kinyarwanda Yo tuvuga ngo nyakubahwa Bamporiki. Buriya we aba ari uwo kubahwa cyane. Ariko ntabwo tubivuga. Uwo kubahwa cyane. Urashatse najya mubwira nti uwo kubahwa cyane nkabona kumusaba ijambo. Noneho nka nyakubahwa Perezida wa Repubulika uzi ko abantu bavuga ngo ni nyakubahwa. Ni amakosa akomeye cyane. Ubu ngubu impamvu tubikoresha ni uko ubikoze wese twumva bimeze nk'aho byafasha. Iyo umuntu ari nyakubahwa abari honorable niwa ngo n'umuntu wo kubahwa ariko umukuru w'igihugu ntabwo ari nyakubahwa ni utanga kubahwa buriya rero ni nyiri cyubahiro uwo kubahwa utanga kubahwa niwe ni nyiri cyubahiro ni nyiri cyubahiro kuko afataho akaduhaho nuvuga ngo iyo akugize n'inshingano ababwiye abantu ngo banyubahe kubera izo nshingano rero ntabwo twahuza izina n'amahano ntabwo ari by'ubundi Iyo uvuze ngo nyakubahwa Bamporiki ntabwo ushobora kongera kuvuga ngo nyakubahwa Perezida nyiri cyubahiro ni utanga kubahwa igihe cyose dufite umukuru wa twese mu gihugu aduhaho aduha ku cyubahiro ariko ku bw'inshingano yadushinze niyo mpamvu buriya kwita umuntu nyakubahwa atakiri mu nshingano ni kima neza ni ukuba nyine umwubashye kubera ko yigeze kugira inshingano akora ariko ubundi ntabwo yakuburanya mu bupfura bw'abanyarwanda nta n'uwaburana ngo nuko batamwise nyakubahwa ariko burya noneho umve mu cyongereza vuga nka perezida wa repubulika mu cyongereza wumve muvuga ngo iki president of ntabwo ariko bavuga batangiza he excellence aha his excellence mu kinyarwanda wakora ngo iki ugiye kubishyira mu kinyarwanda ni nyiri cyubahiro ni ntabwo bihindura no kuvuga ngo utanga kubahwa ntabwo yabanyakubahwa kuko nyakubahwa ni nko kuvuga ngo yubahiwe inshingano yahawe uwazimuhaye rero niwe ufite icyo cyubahiro ni nyiri cyubahiro rero icyama tukabyumva kubera ko ingorane tuzagira nyine tugira umugisha ariko ukomeye cyane abantu batajya babona buriya twagize umukuru w'u Rwanda umutware wacu utajya mu ibyo bintu by'amazina ufite inshingano zikomeye zo kubaka u Rwanda udakeneye indirimbo n'amazina n'ibyubahiro we akora umushinga wo kubaka u Rwanda akomeje watangiwe n'abakurambere b'intwari ukaza kugira ingorane ziwucamo ariko buri umuntu ugiye ku murimo ari n'igihe atita ku by'abantu bavuga n'iki ariko twebwe abanyarwanda mu by'ukuri mu cyubahiro tugomba umutware wacu niwe nyiri cyubahiro ikiganiro kirekire ariko kirimo byinshi byo kwigiramo rwose kwigiramo bikomeye cyane ndagushimiye n'ubwa mbere dukoranye ikiganiro ariko nishimiye ko nabonye ibyo kukubaza oya wambajije wakoze nanyu kandi ariko wamemukiye hari ukuntu ujya utangira hari ukuntu kera turi abana twajya tuvuga ibi natekereje ko utangira ngo nanjye umpe inspiration umpe inganzo urampemukira ubutaha uzatangire kubanza ariko nzatangira mwakoze cyane indi mpanuro ndetse n'indi nama mwagena urubyiruko ndetse n'abadukurikiye hanyuma tubifurize kuzagira umwaka mwiza wa 2022 muzawurye ntuzabarye kandi muzawusoze neza dore mwawusoje nabi murwaje munawutangira nabi mukirwaje nubwo murwaje ubukira ni nabyo tubifuriza hanyuma indi message cyangwa ubundi butumwa mwatambutsa ubundi dushyiraho akadomo urakoze cyane nge numva nagomeza kuba mu mwuka wo kubwira abanyarwanda icyo ubumwe bw'abanyarwanda twabubyaza gukorera hamwe kubahana gushyigikirana nubwo navuze turi atuntu tuza mugasanga abantu bari gushaka kubushanyura ntabwo bushanyuka umwe bw'abanyarwanda ni igikomeye uyu munsi
nshobora kuvuga ibintu byoroshye ariko bizana impinduka. Niba utwaye imodoka ukwiye kwibuka utaratwara imodoka uko wumvaga uri kwambuka n'amaguru utwaye imodoka yakumerera. Twiyoroshye tworohera abantu duhana inzira duhana amahoro dushyigikirane dukundane dutahiriza umugozi umwe. Ubu buzima turimo uyu munsi hari abari baburimo tutarabubamo hari naza baburimo tutakiburimo. Uyu munsi turangwe no kwiyoroshya. Niyo wabona hari ibyakugoye ariko ushaka uburenganzira bwawe mu kwiyoroshya. Imana y'u Rwanda ihorana namwe ndabashimiye. Akoze cyane.